Nuko rero mbere hose si ubyemera ntarayakunywesha, wanjijiwe. Mbere hose ubyemera ra. Ukuntu aryoshye. Uri buyanywe. Ah, neza, ariko tuvuge ngo pa. Akira. Ego, urabyemera? Ikintu cyose, dore ukuntu kimvunisha, ibintu byose so ari bukubwire, nakubaza ku kintu kijyanye n'uburwayi bwawe, nutabyemera ngo uvuge ngo yego nibyo, cyangwa se nakubwire ijambo ugomba kubyemera, ushyiremo ijambo yego. Nushyiramo hoya, noneho nzaza nkucurikemo, umva, flushinga umutwe urimo hano hasi, urabyumva? Mflushinge umutwe uri hasi, amaguru ari hejuru. Niwibeshya nzagucishaho icyuma ku ijosi. Narabwiye ngo ibintu byose muri uru rugo, wibeshye, wibeshye ugatora umunwa ukabivuga mbese, si ukukubeshya nubwo ntakubyaye. Ubundi hari igihe njya nkushyiramo akantu k'impuhwe gato kerekana ko nibura nkuzi, none nakumva ko nagakuraho. Eh? Yego, njiji gusa. Ibi ni byo nagushakira agashira. Reba undi mwana uko ahagaze, urabona musa? Ubundi ubona uri umuntu wowe? Eh? Ubundi ntabwo uzi abandi bakobwa uko baba basa, kwasa nk'igihunyira. Erega nta n'isoni, araje agiye muri dushe, ariko buriya yarekuraga numva wandekuraga amazi. Ntabwo hano wishyura amazi. Ariko mama kuba yarabyemeye, reka tumwitabe, sibyo? Ariko rata, amazi nayo ni meza. Ushaka kuyanywa rimwe, ariko urabona ukuntu uba undeba, urabona ukuntu uba undeba, urabona atari agasuzuguro, urabona atari agasuzuguro. Nabyemeye ariko. Ngwino chérie, tugende. Ambabare kurakoresha umutwe uriya wumbaza igitoka. Asibite, uzi ko kuva naza nta n'umunsi uramvugisha neza, nta n'ikintu kiraba. Ese ubundi uzi ko uri umugabo wanjye? Ndi umugabo wawe? Njyewe naragukoye? Hari inkwano najyanye iwanyu? Wanenda. Ubwo Iki se? Utongera kunkoraho bikakuberera bibi. Ese ubu n'iki utabubona? Mbese igihe naje kunkuta kwano? Ubwo rimwe twabikoze, unabishye nk'inzoga y'inteme, ariko uririrwa kunyihomangaho. Pfu. Ntuwongere no kunkoraho. Hirya iriya wari wicara. Akenda ko abandi ndikubwira ntubyiteho, sinzi impamvu utabyitaho pe. Amaze igihe arwaye, sinzi impamvu utarimo kubyumva. Amaze igihe arwaye kandi she ndi umubyeyi reka. None se Nubwo wanze ko nkubyarira, ko tubyara umwana, ariko ndi umubyeyi. Ese Melissa arwaye iki? Aha, njyewe naramurebye ukuntu namurebye. Wowe mubana mu buzima bwa buri munsi hano mu rugo, iyo ureba ubona Melissa arwaye iki nyine? Ukuntu mbibona, asa nk'umuntu utwite. Uvuze? Asa nk'umuntu utwite. Mu gitondo abyuka yota akazuba, ngaho araruka. Oya. Noneho icyanyumije, ntabwo akenera ko muri iyi nzu duteka ibirungo. Tungurusumu isigaye imunukira, pavuro nuko, seleri nuko, ntabwo. Kandi niyo umuntu ajya gukunda ibirungo, urabizi. Oya, ntabwo byashoboka. Ntabwo umwana wa pasiteri yatwita, ntabwo bishoboka. Wabajije? Ubwo burere naba naratanze bwawe. Wabajije Mimi ntibararana? Wamubajije? Mimi, Mimi, ngwino hano. Ngiye kukubaza kandi ntumbeshye. Witeguye kumbwiza ukuri? Ni wowe ubana mu buzima bwa buri munsi hano na Melissa. Melissa arwaye iki? Nyine Melissa mbona arwaye, ariko ntabwo nzi ibintu arwaye ibyo ari byo. Nta kibazo uzi afite? Ntacyo nzi, ariko nyine ararwaye. Abyumvise, ntagenda muzane. Tukayigendera. Nagenda muhamagare aze avuge ibyo arwaye. Genda ubwire Melissa aze hano. Igikatsi gusa. Abana beza barahari, bana bafite gahunda, abana ukaza kurwunyizirikaho ubundi nkabona bizakunda. Watumutse ugasubira iwanyu. Kubera iki isoko ritazakunda? Uretse kwigira ishyano habuze iki, byagenze bite? Habaye iki? Ufite iki se ahubwo? None se reka mubaze, icyo gihe iryo rimwe tuvuge yuko wari wasinze, ntabwo warebaga? Iyo umenya yari ijambo nuko yaje nyuma. Tuza rero wicare wige, warabikoze rero iyo umenya yaragiye. Ntega amatwi unyumve. Okay. Waherutse buriya uzarinda upfa utongeye kubona Regis agukoraho. Ikibazo icyo gihe Icara nanjye hasi. nzaba ndi mu nzu nziza y'umugabo wanjye kandi nzaba nanagutegereje. Tegereza, atuye hafi ya leta. Wamwibarije umubajije ko ibyo murimo kuvuga ari ukuri ukora ko atari byo. Tuvaye hano. Melissa, meze neza. Ariko ntukabeshye papa ujye umubwira ko utameze neza. Umaze iminsi urwaye hano sinzi iki. Maze iminsi ndwaye ariko ndumva ni korohera. Urwaye iki? Ko utagiye kwa muganga ni iki? Worohewe gute? Ibyo mama wambwiye nibyo? Akubwiye ngo iki? Nyumvire. Barumbwire ibyo ambwiye nibyo cyangwa si byo? Nibyo. Melissa uratwite? Ntabikwiye. Uratwite? Kandi mubona. Nta kibazo. Uzasobanukirwa kandi uzamenya ukuri nyuma y'ubu ngubu. Nyihomaho. Ubundi urabona uri guyanjye. Ubwo nawe wowe twakwambarana kabisa. Oya reka nkubwire sibyo. Ndibona ntari gerageza ungire ibitunguru. Mfatiranya n'inzoga no gusinda. Naragufatira. Warujugunye inkomangaho ngo mbwirwa n'isindi ko nari yanjye. Hey, ni yande. None icyiza urabizi yuko nyine nawe iyo nda wayiteye sibyo? Ntawe nateye. Nabyemezwa n'iki? Ubundi indaya zigira abo wirutse bose wabuze ujya kuyegeka warabugutereka ajye kwa Regis. Kuko uzi ko mba ahantu heza kwa se w'umwana uramugutereka ajye kuyegeka kuri Regis. Oya nayizaniye se. Wimbwira ngo abagabo ngo ibiki ngo nabo zonzishyira gute se kandi uhari. Ubundi se inda imenya se w'umwana. Ako se inda bikora binyanditse mu gahanga. Mwese uri igiki? Twahuriye. Ubwo se uri igiki? Twahuriye he? Nta nawe umugabo ibaho. Sawa rero. Ubu ngubwo rero ni wowe nda ya mbere igiye kubaho uyu mugabo. Ubwo uzi ikintu kigiye kubaho. Ntabwo nkizi. Ntabwo ukizi. Ntacyo nzi. Gitegesha amaboko abiri kandi uzacyakiriza amaboko abiri. Ngo ngo nawe uri umugabo wirirwa ugenda wabyimbye. Waragaragaye. Kagabo ushorera Ndagitegereje. Toka. Of course ndi hano. Utakubwiye se? Kose nzabigira gute muri uru rugo? Kuki mutuma muncumura no kubera iki? Ese nk'ubu ngo biticyushye. Abaho ndakwihangana. Mbaho. Nasoni. Bamubwira ari kwihangana. Mbaho. Ubundi we wanjyama ko ushaka iki? Umaze kumwita uragiye. Bano umuntu amamagaye. Allo? Allo? Hari igihe uzasigara ku ruhu intara ariyo kera kintagarira. Bitwaye iki? Ngo nawe uricara ukabanguriza abagore. Bitwaye iki? Ko nanjye uzagaruka ukansanga hano. Ukaryame. Komereza aho ngaho wandaye. Shinguka hano, shinguka hano. Kandi ngewe nkugize ute? Shinguka hano, shinze. Urabona ukuntu utumye isa nkubita, eh? Urabona ukuntu atumye nkubita, ugakubitwa n'inkuba we. Gusa nawe rurakubabaye. Kababazwa n'urubambo, kakubwe n'umuruho. Nta soni! Urabona ukuntu gitumye bankubita. Wumve niba ntaje n'izo nkubita. Urashinyika, ugashinyika, zigushikuraho. Soni gusa! Buretse, tugiye guhangana. Banza ubyumve nyine nawe, uciramo ukazi ko rugatwara nyina. Gatwarwe n'intambwe itera. Ntumbabaze.